ibintu buriya byongera ibiro cyane ni n'amafunguro ya nijoro. Hey. Ukavuga uti mfite ibiro 80 ndashaka mu mezi abiri kuba mfite 65. Ibyo bintu umubiri urawushyira kuri stress. Stress ikubuza gutakaza ibiro. Yego. Ako kajagari rero gashobora gutera umubiri wawe za ndwara twavuze zitandura. Usibye n'izo n'igifu. Ibyo byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show, bifurije ikaze, mbifurije amahoro y'Imana, nyagasana akomeza abane namwe, akomeza abahire, ibyo mukora byose akomeza ababe hafi. Nitwa Host Gishimwe, nk'uko bisanzwe rero mu kiganiro cyacu tuba dufite umuntu, tuba turi buganire ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi turi kumwe n'umumama w'umunutritionist, abantu bakunda ibintu by'ubuzima mube hafi. Ariko ubundi nibaza ko nta n'umuntu utakagombye ko akunda ibintu bijyanye n'ubuzima. Sibyo gra? Cyane rwose. Ikaze cyane kuri Host. Murakoze cyane, murakoze kunyakira muri studio zanyu. Yego. Mufite ahantu heza cyane. Murakoze cyane. Nishimiye cyane kukwakira, nishimiye cyane kandi ibyo tugiye kuganira. Nubwo ntarabyumva ariko ndabizi neza ko hari abantu benshi cyane babitegerezanyije amatsiko kandi biri buze kuza kugirira umumaro. Yego. Ku muntu ubonye ku nshuro ya mbere wamwibwira gute? Ku muntu mbonye bwa mbere namubwira ko amazina yanjye nitwa Nkundabombe Marie Grace. Ariko hakaba n'izina rya Marayika niryo ryankujije iwacu. Niryo banesha kuzi. Banzi kuva kera ndi mutoya bazi. Nkaba nk'uko bivuze ndi umumama. Mu buzima busanzwe mu byo nkora nkaba ndi umunutritionist nk'uko wari ubivuze. Mfite impamyabumenyi ya masters muri nutrition. Nkaba rero n'ibyo nkora ni njye uwo nguwo. Nkaba ndi umuntu ukunda abantu. Numva ibintu byose nakora ari ukwinteractinga n'abantu cyangwa kuganira n'abantu cyangwa kugirira akamaro umuntu tuganiriye cyangwa nanjye nkagira icyo nigira ku muntu muye nawe. Ndumva ari ibyo navuga. Nishimiye cyane rero kukwakira kandi nishimiye yuko tugiye kugira ikiganiro cyiza n'umuntu. Hari igihe tuba tuvuga wenda nk'umuntu akitirira ibintu by'ubuzima ugasanga wenda nkanjye ndi kwigisha nk'ibintu by'ibiryo ariko mu by'ukuri ntabifitiye ubumenyi buhambaye ntaragiye kubyiga wenda narasomye ngira utuntu tumwe na tumwe menye ariko none ubu ni umugisha kuba turi kumwe n'umuntu wabyizi wagiye mu ishuri akabona impamyabushobozi. Yego. Ariko impamyabumenyi n'impamyabushobozi menya byose ahari kimwe. Banza hari aho bazarahanwe muri rumwe kudusobanurira abantu babizi baze kuduhugura hari ukuntu iyo ubishyize mu Kinyarwanda abantu rimwe na rimwe badahita bumva neza ukumva nyine harimo akantu ko gukomera tudatinze. Ingingo nifuje ko tuganiraho uyu munsi nk'umunutritioniste ikintu nshaka ko duheraho wenda tuzagirana n'ibindi biganiro bitandukanye abantu ntibabidusaba kuko ni ngombwa ko tugomba kugira ubuzima buzima kandi bigomba gutangirira mu byo turya. Hari ijambo abantu bize za nutrition cyangwa se abantu bakunda ibintu by'ubuzima bakunda kuvuga ngo turi ibyo turya. Nibyo koko? Yego. Nibyo. Impamvu babivuga ni uko ubuzima ntibwabaho umuntu nta kintu yafashe. Utafashe amafunguro rwose ubuzima burarangira. Ni ukuvuga ngo mu bintu bya ngombwa harimo umwuka duhumeka ariko hari n'ibyo dufata. Ibyo dufata rero ni byo bikora umuntu. Ibyo bikora umuntu. Niyo mpamvu bavuga ngo turi ibyo turya kubera yuko niba wafashe intungamubiri zihagije umubiri wawe uraba ufite imbaraga. Mubona ko hari igihe umuntu aba yacitse intege biba bivuze ko abasirikare b'umubiri bawe bacitse intege kubera yuko udashyira imbaraga mu kwiyitaho neza. Uzanabibona ko akenshi ucika intege cya gihe ufite ibintu uhugiyeho byinshi ufite stress nyinshi. Ni ukuvuga ngo ntubushyira umwanya wawe cyane mu bintu uri bufate. Ushobora gusanga niba waryaga kabiri yenda wasimbutse amafunguro ya saa sita cyangwa ya mu gitondo kubera ko wihutaga. Izo ntungamubiri wari ukeneye z'umunsi udafashe rero byanze bikunze hari ikintu kibuza ako kanya bikagabanya rero imbaraga z'umubiri wawe. Niyo mpamvu akenshi tuvuga ngo abantu nibyo wariye ni wowe. Niyo mpamvu nibyo turya ari igihe ibyo biduhindura wenda
umubiri wacu bigahindura uruhu bigahindura byose byose aha nibyo tujye kwinjiramo turi byo turya ni ikihe kintu ndashaka uyu munsi uze kuza kuganira ku kuntu umuntu ashobora kwirinda cyangwa se kugabanya ibinure bizakunda abantu benshi mu bantu tuganira usanga akubwira ati ibintu byose nibishaka bigumeho ariko yinda abana noneho ntibikitwa ninda kuri we avuga ati kikida yego ati kikida rwose nyagasani wamba uwabikira kikinkiza bo wenda ngerekana gukoresha iyo terme ni kuko ninda uko yameze kose ninda yawe mu byukuri ni cyo kintu twatangiriraho sinzi nimba cyo do umuntu yatangira ate kwirinda ko icyo kintu cyo kugira ngo ibyo binure biza kunda ubyirinde niki do watangira utubyirinda ubwo reka dutangire ku muntu bitarajyaho ku muntu tarabizana niki kintu yatangiye ni bihe bintu yakwitoza yego ni ngombwa rwose ko dutangire gukwirinda kwirinda bigomba kuza mbere kubera yuko uwo muntu utangiye kwita umubiri w'amazina nuko atishimiye uko ameze yego yego ni byiza rero ko wakwirinda kugera hahantu ibintu rero wakora ni iki wakora kugira ngo ubyirinde icya mbere ni ugufata amafunguro ahagije kandi ajyanye n'ibyo umubiri wawe ukeneye ni kuvuga ngo tudetandukanye twese Rose afite uko angana afite uko areshya afite ibyo umubiri ukeneye bya buri munsi undi muntu nawe afite ibyo umubiri ukeneye ni byiza rero kuha umubiri wawe ibyo ukeneye gusa urenze kubyo ukeneye icyo nicyo cyambere cyo gukora yego icyo ni cyambere cyo gukora none mbwirwa niki ibyo umubiri wanjye ukeneye icyambere kuya kumenya no kumenya ngo turi kukongera ibiro sibyo nibyo abantu akenshi bibanda kunda kubera iki rero kubera ko twita ku bwiza bw'umuntu uhagarara ukavuga uti inda yanjye nirebye muri mirori ndabona rwose iri kumbuza kwiyambarira neza sindi butebeze sindi butebeze ya ugasanga rimwe na rimwe hari n'abantu bagira depression kubera cya kintu avuga ati ariko iki kintu cyaje gito reka ntugere aho hantu rero ariko nanone nagira ngo nibutse abantu ko inda yawe ifeza partie y'umubiri wawe wose kugira ngo ibyo binure bijyaho kunda n'ahandi buriya birahari nubwo bitagaragara wenda cyane nubwo udashaka kubibona ariko nicyo kintu ugomba kubanza kumenya nubwo ngo nubasha kumenya icya mbere nari mvuze ngo umuntu akwiye guha umubiri w'ibyo ukeneye urare umubiri wawe wowe ureshya ute akenshi bijyanye n'uko ibiro bingana umenya ngo ibiro mfite ni ibiro biri normal cyangwa ni ibiro nkuye kuba mfite bitari hejuru bitari bike cyane bitari na byinshi cyane icyo bita obesity iyo yo rero ni indwara ho biba byabaye ibindi bintu biba byabaye indwara OMS class muri za ndwara zitandura za diabetes n'ibindi rero umuntu akwiye kumenya ngo ndeshya yanjye ndeshya gute mfite ibiro bingahe noneho ukabigereranya iyo usanze biri ku murongo mwiza aho ntako bisa aho nyine ukomeza noneho gufata amafunguro ya yandi ufata amafunguro ukavuga uti ndumva mpaza ariko bitari bya bindi by'umurengera murabizi hari igihe tujya nko mu minsi mikuru ugasanga batetse niba ukunda gasombe batetse agasombe karyoshye ukavuga uti ndiyongera mpaka ukageza ahantu wumva utagihumeka ako se wabuganira n'iki aho niko abantu bateye niko umuntu wese ateye iyo bigeze aho rero ahantu wumva utagihumeka iyo bigeze aho utagihumeka aho ni bibi nyine uba warengeje ibikenewe kuko ubundi iyo uhaze servo yawe irakubwira ngo rekera ni ukuvuga ngo dufite umusemburo uduhagarika uguha sinyari ukakubwira ngo ibingibi mpaye dekera kabisa rwose iyo uri gufata amafunguro nawe urabizi ko hari ahantu ugeze ukumva akavuga ati yanzara rwose nta yagira ufite nshatse narekera aho rero ni ngombwa ko tubyubahiriza twitega amatwi tukumva ibyo umubiri wacu tubwira tukubahiriza ibyo bintu umubiri ni mbumbwe ati ariko rero urumva rwose warekeye ntukomeze ugendera kuri ako kantu kabyoshye ko mu kantu cyangwa urahaze wariye urugero hari igihe uba bizi mu munsi wawe ukaba warya utinze bitandukanye n'ibisanzwe ukaba wariye nka saa kumi cyangwa saa cyenda n'igice wageza nijoro ukumva rwose ntushaka gufata amafunguro ariko kuko abandi bagiye kumeza nawe ukajya kumeza iyo ni amakosa ni amakosa abantu bakora ntukwiye kujya ku meza kubera ko abandi bagiye ukwiye kurya igihe ushonje igihe udashonje rwose byihuta
iyo ni inama rwose nagira abantu niba wumva udashonje byihorere rwose nta kintu se byagutwara yego sinshonje ariko ndiye nta n'ikibazo oya birakigu icyo bigutwara nuko niho bya bindi biza rero eh okay nkubuga ngo sinshonje ubundi ukwiye guha umubiri icyo ushaka sinshonje ngiye kurya ibyo uriye rero umubiri nta kindi ubikoresha urabibika okay ahantu bibika rero hambere ahantu hambere nikunda eh bure niho habanze niho habanze ndakwingiye niho horoshye umubiri ubika ibintu ukavuga ngo reka tubike umubiri w'ubuvuga ngo ejo nshobora kubura ibindi reka nibikire ni stock kuko wumve ko hari igihe warengeje amasaha wafateraga amafunguro asanzwe umubiri warutegereje za energy urazibuza umubiri rero ni buhaye energy udakeneye urazibika uvuga uti reka twibikire nanone nizibura tuzakoresha ibindi ayaya yego icyo rero navugaga cyo kumenya uko umuntu areshya hari ikintu bita BMI body mass index cyangwa se mu kinyarwanda nabyita ubucucike bw'ibiro kuri metero kare y'umubiri w'umuntu nibwo buryo bwiza bwo kubisobanura mu kinyarwanda ni ukuvuga ngo umuntu ukuntu ayibona niba uzi ukureshya muri metero niba ufite metero imwe na 60 urafata ibiro ufite ugabanye n'uburebure bwawe okare cyangwa bwikuba yego yego ngo urafata niba ari metero imwe na 60 ukuba metero imwe n'igice bitandatu kuba imwe n'ibice bitandatu hanyuma icyo ubonye ufata ibiro byawe ugabanye n'uwo mubare wabonye BMI yawe rero igomba kuba nibura iri hagati ya 18 n'igice na 24 n'ibice 9 iyo niyo nziza ya indi yavuga ngo mu cyatsi uburi mu cyatsi kabisa w'ubuzima bwawe buhagaze neza buhagaze neza rwose iyo uri hejuru rero kuva kuri 25 kugera kuri 29 n'ibice 9 yego ufite ibiro byinshi biruta uko akagombye kuba ibiro normal ugereranyije no kureshya ariko noneho nurenga aha nugera kuri 30 kuzamuka no obesity n'umubyibuho ukabije undi twita indwara ubu gushyira mu byago bikabije byo kurwara n'izindi ndwara za diabete umuvuduko w'amaraso n'ibindi okay ubwo doka mu kumenya ibyo kwakagombye gushyiramo kuko amwe n'undi byo ngibyo tubivuze kuko twe turi kuvuga ngo namenya gute ibyo nagashyize mu mubiri wanjye ntabwo nyine namenya gute ibyo ndivuze kuza kurya ubwo mbese umaze kumenya ibiro byawe ukamenya niba biri normal ugumenya none ibyo ndivuze kuza gushyiramo okay tuvuge ko none umaze kubipima usanze biri normal none ubwirwa n'iki nyine upima ute nyine ibyo ugomba gushyiramo cyangwa uhita mugendeye kuki kugira ngo wirinde bya binure turimo kuvuga hari ibintu ni ukuvuga ngo iyo usanze ibiro byawe biri ku murongo ikintu ukora ni ugufata amafunguro ahagije kandi ntufate iby'umurengera ukiga kwitega amatwi kwitega amatwi mu gitondo ugafata breakfast ugafata ifunguro rya mu gitondo rihagije ibyo ni ingenzi kandi ukirinda ibintu birimo amasukari menshi mu gitondo buriya mu gitondo umubiri wawe uba uri tayari kwakira ibintu byose ugiye kuwa kukumaza amasaha menshi nta kintu kiri muri system digestive breakfast nyine impamvu bayita breakfast uba umeze nk'uwiyirije ni fast you're fasting for umwanya wa ruryana ugiye noneho rero gutangira gufata amafunguro ni bibi rero gufata ibintu bidafite intungamubiri zihagije kuko ikintu cyose uri bufate umubiri urahita ucyabsorba ni byiza rero gufata ibintu bihe kungahaye kuri proteine bya bindi birwanya indwara nk'imbuto n'imboga tukirinda ibintu birimo amasukari cyangwa se ibintu bikozwe mu binyampeke bikoboye murabizi nk'imigati imigati turya umugati mwiza ni wa brown ndabizi ko abantu benshi bari buvuge bati icyo kintu kirabiha ngo birabiha ariko ntibibiha ibintu byose ni akamenyero nibyo umuntu uyirya abigeraho akabimenyera kumva iryoshye ari umugati udafite ariko uramutse urugero uramutse ufite ibiro biri normal mu gitondo ushobora gufata iyo brown yawe ugashyiraho avoka niba uyikunda ushobora gushyiraho ubuki niba ubukunda ushobora kuba ufite igi cyangwa se morceau ya poisson y'ifi
ibyo byose ni ibintu ushobora gufata mu gitondo bikaba ari breakfast yawe. Ibintu byiza atari kwa kundi ubyuka ugafata agacyayi karimo isukari yenda n'akabiswi cyangwa n'umugati ukavuga uti ngewe umunsi wanjye ariko ndawuhaye umubiri wanjye ngo wahe ibyo bagomba kubona. Ni byiza kubyitaho na saa sita ugafata amafunguro yawe ukanywa amazi ahagije na nimugoroba ugafata ifunguro rya rindi riri ku murongo uwitega amatwi ukavuga ngo nahaze ukarekeraho icyo gihe rwose umubiri wawe uwuhaye ibyo ukeneye. Okay. Niba ufite ibiro biri ku murongo biri mu cyatsi hahandi aha ubwo ngo n'ufite ibiro biri mu cyatsi wenyine urimo kugira ngo turwane no kugira ngo ibyo binure atazisangane ku nda ibyagezeho noneho se wabona ufite ibiro yasanze noneho bitari normal kuko abo ngabo ni nabo akenshi dushobora gusanga dufitemo benshi cyane mu barimo baradukurikira muri aka kanya ushobora gusanga bafite ibiro bisanzwe nyine umuntu yakagombye kuba afite batari benshi cyane nk'abafite ibiro byaramaze kurenga wenda atarabashije kumenya icyo yakagombye gukora atarabashije kumenya ibi byose nyine akagombye kuba yitaho ubu we sasa noneho arakora iki uyu rero noneho icyo akora nanone ni ngombwa kumenya za information ukamenya ngo ibiro byanjye biri hehe biri ahagana he n'obesité kuko intervention cyangwa se uko umuntu ari bugufashe byose biva kuri ya ntangiriro tugiye guhera he. Nanone kuri bya bindi twavuze by'ikibazo cy'ibinure byo kunda usanga kuko nk'uko warubivuze abifite n'abafite ibiro biri hejuru abantu bafite ibiro bisanzwe bakaba bafite ikibazo cy'ibinure ni bakeya ni bakeya nabyo biramutse bihari umuntu ni ngombwa ko amenya ikibitera kuko hari buriya hari hari morphology tugira hari ukuntu ushobora kuba uteye rimwe na rimwe yenda turahagera ariko ukaba wanakora ama regime menshi bikanga yego umuntu akakubwira ati bishobora narazikoze byaranze cyane nari amashu nabyo hari igihe usanga amashu atogosheje n'amazi ari bindimu nakoze ibiki ibi byose biranga ahani akenshi iyo wabikoze neza hari igihe uwo muntu nabivuga aba yabikoze nabi n'ubundi ari kongeka ariko hari umuntu ubigerageza bikanga hari igihe usanga afite nk'ikibazo cy'amahormone iyo amahormone yawe atari ku murongo gutakaza ibiro birakugora ikindi ushobora kuzana nyine bya binure kunda kuko hormone zo mu mubiri nazo zifasha umubiri gushyira ku murongo ibintu byose biri mu mubiri yaba amavitamine yaba imyunyungugu yaba proteine ibyo byose bijya ku murongo no gukoresha ama energy winjije ama hormone dufite mu mubiri aradufasha iyo rero harimo ikigero kitari ku murongo neza w'iz'ibyiza hormone usanga wananiwe gutakaza ibiro ariko ku muntu ufite bya biro byinshi rero ukeneye noneho gufata amafunguro ari munsi ukafata nkangana nka ya yandi wagafasha uri muri mu cyatsi yego ni ukuvuga ngo wowe ukeneye kwitega amatwi cyane birushijeho ku buryo ibintu wariye icya mbere ni uburyo biri ku isahani yawe ibyinshi bikwiye kuba ari ibirinda indwara ibirinda indwara yego hari ibyo za mboga n'imbuto imboga ubwo tuvuze ari abantu batabumva ngo dodo nizo zonyine oya rwose hari amashu ya mashu twari tuvuze ariko adatogoshe atetse neza njye rwose akaranze ntabwo rwose ndi ku murongo umwe n'abantu bafata regime ngo bakicisha inzara cyangwa se bakarya ibiryo bibishye n'ubundi bibaza ko na regime ariyo mpamvu inanira abantu yego kuko warya bishyira mu gihano ukavuga uti ngiye kureka umunyu n'amavuta kandi uri gutakaza ibiryo gusa nta kindi kibazo umunyu uwuretse kubera umuntu bakura ku munyu ni umuntu ufite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso nawe muganga yapimye akabona koko bikwiye ariko ugasanga umuntu afashe regime avuye ku mavuta no ku munyu ukarya ibiryo bibishye ibyo bintu ikigereranyo cyo kubigumaho ni iminsi mike cyane ndakubwiza ukuri ntabwo wabigira ubuzima yego kandi icyo dushishikariza abantu ni ukugira impinduka ugira ubuzima bwawe ukavuga uti ndahindukiye ariko ibi bintu ndabiretse
nshobora kubireka ko nkabireka iminsi ibiri itatu imyaka itatu imyaka itanu ariko ni uzi ko bidashoboka byihorera uzabyo ureba kaga garanti hari umutima ukenda kugutaka ibyo bireke kuko stress uri kwitera irakuzanira ibindi bibazo irongeraho ibindi binori irakongerera ibintu ariko irazana isho no kuguteza izindi ndwara yego zitari ibibazo by'ibyiruguza ariko isahane y'umuntu ushaka gutakaza ibiro bye ufite ibiro byinshi ikwiye kuba iriho nibura 50% ari ibyo birinda indwara tuvuze hari imboga za dodo hari imiteja hari karoti hari ibitunguru hari ibintu byinshi dufite byinshi cyane imboga zose isombe ibintu byose ese burya mugani bura ni sombe niyo tuyibarira mu mboga cyane rwose donc ni ngombwa nayo nayo rwose ni mu mboga inyanya ibyo byose ni imboga mbese akaba ari byo bibaho bikaba ari byo biba byinshi ku isahani hanyuma ikindi gice kikaba ibyubaka umubiri cyangwa proteine kuvuga ngo harimo inyama harimo amafi harimo amagi harimo indagara harimo isambaza ibintu byinshi harimo ubunyobwa harimo soya ibintu bitandukanye ni byinshi rwose ni ukuvuga ngo 50% isigaye igihande kimwe kikajyamo izo proteine noneho bya bindi bitera imbaraga wa muceri akawunga bya birayi ibitoki amateke imyumbati bigafata kiriya gice gitoya hari n'abantu ngo bazi ko ngo igitoki ari imboga oya igitoki ibyo byaruga mbere byombi ni ukuri rwose hari twigeze gukora kampanye muri siporo ikorwa ku cyumweru dushyiraho stand ya nutrition twigisha abantu ariko tuzana na bya bintu byo mu isoko kugira ngo tubigishe ariko ugasanga umuntu haje ati ikise ko wagishyize aho kitajya agashaka kugukosora igitoki kijya hano kigomba kujya hamwe n'amashu na dodo ubuse hari akamaro gifite urumva rero abantu bakwiye kubyumva bakabimenya neza ko igitoki kiri mu bitera imbaraga nacyo kirabyibushye buriya igitoki kirabyibushye cyane rwose wantumbwiye urugero rworoshye umubyeyi yabyaye ntimubizi se ko ari isombe n'igitoki nk'ukwezi kose rwose kirakubyibushya nk'aka kanya hari nayo mpamvu dusanga abantu nyine biyongereye ibiro kuko barakiguha buri kanya buri masaha biri ugomba kurya ibyo nabyo ni amakosa ni nabyo biro abantu benshi cyane bafatira ku kiriri cyane rwose kandi buri bundi igihe wonsa wagatakaje biro kurusha uko byakagiye kubera abantu bari buntere amabuye ariko ubundi niko byakagenze kuko umubiri wawe uri gukora akazi kenshi umubiri igihe uri gukora amashereka bisaba energy extra energy zirenze ku zisanzwe uwo muntu rero akaba yatakaza ibiro umubiri uri gukora cyane ikibazo rero kiza hehe ni muri bya bindi nyine bari kumuha bya buri masaha abiri kandi atarabyara ibyo biryo ntiyabiryaga buri masaha igihe rero ni amwe mu makosa nyine atuma yanda iza none yashonje kuba wumva bavuga ko basonza buri mwanya buri mwanya uko umwana yonse ngo atasonza uko umwana yonse ntibibeshyo ukuntu bigenda baba batubeshya oya abantu bongeje yenda batubwire niba koko iyo amaze konsa ahita asonza buri kanya ahita asonza icyo nzi cyo ashobora kugira inyota ariko gusonza byo hoye ukuntu rero umubiri w'umuntu umeze ubu none haroze wimenyereje ko mu gitondo uva iwawe uriye isahani ipakiye saa tanu niba hari ikiganiro wari ufite kirangiye saa tanu bakakuzanira ibindi saa saba gutya bakazana ibindi saa kumi bakazana ibindi mu gihe cy'ibyumweru bibiri ubikoze umubiri wawe ujya kuri ritime ku buryo nunyuzamo ya masaha utarabifata urasonza pe niho biva rero niko gusonza ubu barabikumenyereza kuko nta n'umuntu utangira rwose ashaka kubirya buri kanya ariko iyo wabimenyereye umubiri ubifatiraho ni ritime yego oke ku buryo nutabibona inzara irakwica wumva urahwere kandi ko kwize pe kubera yuko ikindi kintu abantu bya bindi twavugaga byo kurwanya bya binure uko ibiro byawe bizamura ni nako usonza cyane kurusha uko byari biri mbere uko ibiro bizamuka yego oke ni ukuvuga ngo uko wasonzaga ufite ibiro 50 nubigira 70 rwose ntuzajya ubasha kwihangana
kubera yuko umubiri waniyongere yego ibi umubiri rero keneye ibitunga wa mubiri rwose umubiri wo ntacyo biwubwiye kumenya ngo ibi binure ntibyakabaye bihari oya bigomba kuba bihari urasonza rero kurushaho nanone no kubisubiza inyuma nyine bizakugora nabyo ni ngora ni ngorane zikomeye none hose uyu muntu ibyo binure byamaze kuza ubu mbaraka kanya atangira ati muraka kanya icyambere nkuko nabivuze no kumenya ngo bigikuye kigera yego twavuze rero ibintu byo kunda nubwo rimwe na rimwe tubitekereza dutekereza uko dusa donc uko tugaragara kwambara ukaberwa kumva nyine ikuderanje ubwo tuduse ndambara gashati kanje yego this ariko nanone buriya binafite icyo bivuze ku buzima bw'umuntu yego ibinure byo kunda uramutse wabyibuha handi hose ariko ibinure byo kunda byongera ibyago cyane cyane byo kurwara umuvuduko w'amaraso ndetse na diabetes cyane rwose donc umuntu ufite ibinure byo kunda abafite ibyago byinshi cyane byo kuba yarwara unashyize unarebye abantu yego barwaye indwara diabetes witegereje ntago ari bose ariko abenshi usanga bafite ibinure usanga bafite inda ukanasanga hari nk'umuntu mukuru yenda wa w'umumama ubona nanutse ariko ukabona hari ukuntu inda ye ari nini bitandukanye n'uko angana ibyo rero ni ibintu byo kurwanya cyane pe cyane nibura rero ikigero cy'uko umuntu yakabaye angana mu nda ni ku mugore n'umugabo biratandukanye abagabo bagomba kugira nibura munsi ya santimetero 94 munda munda umugabo biri mu mugabo nibyo biri handi twavugaga ngo mu cyatsi biri mu cyatsi 94 94 okay hejuru yaho hejuru yaho bikaba ari bya biro byinshi bya binure byinshi byo kunda twavuze yego byarenga 102 bikaba ari bibi cyane bikaba biri kumushyira mu byago cyane usanga uwo ngo n'ubundi n'ibiro ari byinshi ahanini ariko hari igihe witegereza uwo muntu ukabona rwose inda ye igaragara ewana ari iri imbere kurusha ibyo rero ni ibintu abantu bagomba kurwanya ku mugore ni santimetero 80 mu nda munsi yazo niho uri mu cyatsi munsi yazo uri mu cyatsi munsi ya 80 hagati ya 88 ibiro biba bitangiye kuzamuka ibinure byo kunda kaba katangiye kuzamuka kaba katangiye kuzamuka 88 rero hejuru yaho aho naho ni muri bya byago tuvuga hanyuma rero uko abantu babipima ushobora kureba umuntu nyine ukavuga uti uyu nguyu byanze bikunze birahari pe umurebeshe rwupimishashe ariko ubundi metero isanzwe yayindi abatayeri bapimisha niyo rwose dukoresha ugapima hagati ya hano mu nda ariko biringaniye n'umukondo w'umuntu ntabwo ari inda kuringaniza n'umukondo uvuga ngo ni ku igufa ryo hejuru ryo ryitako na rib niyo magufa y'aha ngaha ni hagati ku buryo uringaniza n'umukondo hari abantu baba bafite inda usanga hepfo ariho inda ari nini ariko mu bintu biri standard dupimira ku mukondo niho turebera ibyo bimenyetso hari icyo bivuze nabyo ni uko ibyo binure byaho ngaho aho niho haringaniye n'inyama zo mu nda buri ibinure bibi cyane n'ibiri hagati y'inyama zo mu nda ari nabyo bitera za ndwara nari mvuze hari igihe usanga aho babasha kubipima ko hari ababa bafite iterambere rishobora gupima ibinure ufite biri hehe kuko hari igihe usanga n'umuntu ari munini ariko ibinure afite bitari unhealthy ubwo urumva ko gupimishije ijisho atari byo ntabwo ari byo iyo bashobora kugupima rero bakabona ibinure biri navuga ngo inyuma hafi y'uruhu bitari muri za nyama ibyo ntabwo biba biteye inkeke cyane nubwo bitavuze kuri bubireke ni byiza kubitakaza ariko iyo upimiye aha ngaho ukabona bya bipimo navuze ni ngombwa kubyitaho no gutangira gutakaza ibyo biro kuko niba utanafite iyo diyabete ushobora kuyirwara
ariko niba unayifite kimwe mu bintu biri bugufashe gukontrola diabete yawe ni ugutakaza ibyo biro ibyo rero nibyo kwitaho hanyuma icyo umuntu yakora harimo kurya neza ya mirire myiza nk'uko twayivuze niba ibirori byinshi rwose ugakoresha bya bintu twavuze isahani yawe rwose ikaba iriho imboga nyinshi ushobora kuziteka neza zikaba ziryoshye ni ngombwa ko ziba ziryoshye impamvu nayivuze nuzirya zibishye urabikora kimwe ikindi uratubivamo kandi rero ikibazo cyo gutakaza ibiro n'impamvu bigora buriya umuntu uko dukoze buri muntu aba afite genetiquement amatisha bika amagrese runaka umubare runaka genetiquement uba uzakura ukangana nk'uko utungana abakuru ukaba ufite umubare rwose uhagije iyo wongereye ibiro umubiri wawe ukreya izindi tisha zo kubikamo bya binure by'umurengera byaje umubiri uravuga uti haje stock tugomba gushaka aho kwishyira ni ngombwa reka twubake amazu yo kubikamo iyi sitoke tubonye kandi iyo sitoke yubakitse ifite ibindi bintu igiye kuzana hanyuma umubiri ugakreya za tisi ukabika ibinure iyo rero utakaje ibiro ugeze ku biro ijana nutakaza ibiro sitoke zawe ntabwo zigenda bwa bubiko ahantu nageranya nk'ububiko bya binure bivamo bikamera nk'uko kura ibishyimbo mu mufuka ariko uwo mufuka ukaba ugihari yego ni ukuvuga ngo zatisha zigumamo igihe rero uzongera gukorerera ibiro byagutwaye imyaka itatu kubizamura bizagusaba amezi abiri gusa kubera ko ububiko burahari ubu ntabwo none umubiri ugiye kongera kujya gushakisha ububiko buri hari nta enerije umubiri bufata bwo kubika ibintu bireta bijyaho byirukanka vuba vuba abantu bagerageje regime nyinshi barabizi kuko iyo utakaje ibiro kubigarura ni nk'aka kanya ni ingenzi rero ko niba uhinduye biba ubuzima bwawe lifestyle uhindure ubuzima bwawe ntuhindure ntuvuge ngo mbuye ku isukari kandi isukari mbuye ku isukari abandi bantu bose bari kuyinywa mu rugo ukaba ukunda icyaha ntabwo biri bukunde turabireka ejo bwo gutereka nshyiremo kamwe kwa gatandatu ni umunsi wanjye wo kwirekura njya ni abantu benshi cyane bari kuri regime ariko bavuga ati kwa gatandatu ni umunsi wo kwirekura bumva ndi wumwe isukari nkarya amafiriti nkarya inyama ibintu byose njya n'ibyo bintu byose yaretse akaba ari uwo munsi nyine wo kuza kubikora urumva rero uwo munsi isuku uzabigumaho imyaka itanu ujye ugira samedi yo kwirekura ubigumeho ubuzima bwawe bwose nayo sinibaza kwenda ushaka kwirekura nanone isasa ukongera ugashyiraho ibindi biri buza kujya kugufata nanone igihe kirekire cyo kugira ngo ubikureho mana nyagasani aha ubwo uwo muntu ufite ibyo binure urimo urarwana no kubikuraho uba agiye kwita ku isahane ye nicyo kintu cyonyine yamaze kubimenya yuko afite ibinure wenda nawe aguze metero cyangwa yari ayifite mu rugo aka kanya arimo aratwumva ahise yipima asanze ari hejuru wenda ntiyaranabizi ubu ikintu agiye guhita akora cya mbere ni uguhita ahindura isahane ye ubundi bizagenda nta izindi efo icya mbere ni icyo ariko nk'uko nabivuze ni ibintu niba ugiye n'umushinga cyane kubera ko nabivuze ni uguhindura imibereho yawe nicyo cyangombwa kuko ushobora kuvuga uti ndahindura isahani ariko ukabikora saa sita ejo ukabyihorera icyiza rero ni ukubyiga ukavuga uti amakosa nkora mu mirire ni ayahe kuko ushobora kuvuga uti nibyo kuko ngomba kuba njye ibiryo byinshi ngiye kubireka ariko hashobora kuba harimo n'andi makosa ukora menshi ayo rero bisaba ko ubanza ukevari ukavuga uti imirire yanjye ibibazo birimo ni ibihe senywa amazi ahagije nyanywe nywera igihe gikwiriye gusa nabyo hari ubu no mu mazi nabyo bibamo cyane rwose mana nyagasani nywa ahagije amafunguro mfata nyafata mu buryo bwiza uko uyavanga byo nibyo cyangwa si byo ibyo ndya nta ngaruka byangiraho ibyo byose ukabimenya iyo umaze kubimenya rero uravuga uti ngiye guhindura iki niki gishoboka ukevariye ukavuga uti nkurikije uko niyeze agafiriti ntabwo nakareka burundu reka mvuge ngo niba nakaryaga buri munsi iminsi irindwi mu cyumweru ngiye gushyiraho iminsi itatu mu cyumweru
ubigerageze urebe ko bishoboka niba mvuze ngo hindura isahani yawe ukavuga utereka mbigerageze ku mafunguro ya saa sita ndebe niba bishoboka ukabikora icyumweru kimwe bibiri ukareba niba ari ibintu watinda byakunanira ugashaka ubundi buryo kuko uburyo bwo gutakaza ibiro bwo ni bwinshi cyane ni bwinshi biterwa n'uko nibyo ukunda nibyo umenyereye kuko hari abantu amakosa bajya bakora akavuga uti Rosa rwose yambwiye ibintu yakoresheje atakaza ibiro ubu twagiye agiye kujya mbwira ukamuhamagara akamubwira ati Nicole ubu mu gitondo mbigenze nte umubiri wa Rosa n'uwawe biratandukanye yego urabikora byanga uvuga uti ngewe naragerageje byaranze regime rwose zarananiye regime zarananiye ariko nuko nyine ukwiye kwevaliwa wowe niki cyakunda kuko umubiri we imibiri iratandukanye regime ziratandukanye ushobora kunanirwa yari kwindi ukayishobora uburyo rero bwiza burahari kandi umuntu arabukoresha agatakaza ibiro hari abantu benshi barabizi nabo batakaje ibiro bigakunda hamwe n'imirire rero na sport igomba kuzamo na sport igomba kuzamo aha ariko nibura imirire ya 80% sport ikaba 20% urumva ko imirire wayikoze neza niyo sport ayikora byavamo yego rwose birashoboka gusa sport ni ngombwa ku muntu ubyibushye ku muntu unanutse ku muntu wari wese yego ni ngombwa rwose ni ngombwa ko dukora sport abantu bazi ko umuntu akora sport ngo atakaze ibiro cyangwa se yubaka umubiri ari igitero nakashaka ko gikura igitero nakashaka ko gikura ariko ibyo sibyo umuntu wese akeneye sport kugira ngo amaraso atembere neza bikurinde za ndwara kuko hari abantu bananutse barwara diabete hari abarwara umuvuduko bananutse igihe rero ni ibintu byo kwitaho kandi ntibibe ko ntibisaba gym ntibisaba ibintu bihambaye n'amara niba ukorera ahantu runaka urugero niba ukorera kuri Beka abantu bazi I Kigali niho ndi kuvuga niba ukorera nko kuri siège kuri Beka ukaba wa siga imodoka yawe yenda muri Saint Famille kuzamuka kwakoze marche iyo ubwayo uyikoze buri munsi utari usanzwe uyikora hari ikintu uhindura ku buzima bwawe hari ikintu uhindura gake gake ukazagenda ubibona impinduka buhoro cyane rwose yego unatandukanye n'umuntu uza akaza n'imodoka akajya mu biro bye nimugoroba agataha akaryama kaga cyo nibaza ko gifite abantu benshi cyane kigonga cyane nyine ewana uzahaparika yongera asubiramo ataha ibintu byo kugenda genda shwi nk'umubazi ya wambwa ni umuntu umeze gutya nibaza ko bigoye kugira ngo nibiro bye bibashe gutakara yego yabigoye okay ubwo umuntu agiye gutangira kuri kumirire ye kuri ku isahane yawe isahane bayitubwiye twe ko igomba kuba iriho imboga nyinshi hanyuma ibisigaye nabyo niba ari umuceri wariye ukaba ari mukeya hanyuma ugashyiraho na poroteyine rwose donc ibitera imbaraga byo byakagombye kuba bike cyane kuba bike kuba bike kuri level y'uko usanga ingo nyinshi mu Rwanda izi bishobora usanga abantu batetse imboga batetse dodo bagateka umuceri n'ibirayi sibyo iyo nta kindi kintu akenshi usanga rwose ibitera imbaraga aba ari bibiri byanze bikora ni umuceri n'ibirayi ni ibijumba n'amakaroni cyangwa n'akawunga yego ewana ni ibyo usanga batetse ariko ni hake wajya ugasanga batetse amashu na dodo yenda n'ibindi reka tuvuge batetse ibirayi bateka amashu na dodo yenda n'ibishyimbo yego ndetse urwo amashu na dodo byaba ari ngombwa byose kandi ari ibyo rwose nta kibazo ibyo nta kibazo usanga kenshi imboga dufata ari nkeya yego ufashe rero ubashije gutegura izitandukanye kuzivanga bikaba byagufasha kongera quantité y'izo wariye okay kuko niba wateguye umuceri n'ibirayi kandi byose ugashaka kubishyiraho ntago yakandite nakubwiye uri buyubahirize ntago bikunda ahubwo ndamugane icyo kintu urakivuza mpita nibuka ko mu ngo hafi ya zose usanga ku meza hari umuceri hari n'ibirayi n'ibindi bindi biri bukurikireho ariko umuceri n'ibirayi bimeze nk'aho ari itegeko biri ubundi mu by'ukuri twagombye kubitegura nibyo byombi nkonye rwose ubundi umuntu akwiye gufata amafunguro anyuranye ariko igihe gitandukanye iyo ufashe umuceri n'ibirayi umubiri wawe ukeneye intungamubiri ziri muri bya bintu ufashe byose ntago rero umubiri uri yaranja niko navuga ugafata byose ariko
ni byiza cyane ko wategura kimwe muri ibyo ubutaha ugategura ikindi. Niba wateguye ibirayi n'imboga yenda nuvuga ngo bimwe twita twumva bavuga byitwa indyo yuzuye. Ifite buri kimwe muri bya bintu bigize indyo yuzuye. Mu bitera imbaraga ko wateguye ibirayi cyangwa se kawunga. Ukaba wateguye yenda amashu cyangwa dodo cyangwa isombe cyangwa epinare cyangwa sukuma wiki cyangwa hari imboga nyinshi cyangwa brokoli cyangwa intoryi cyangwa karoti. Ukaba wateguye kimwe muri ibyo. Ukaba ufite yenda n'ibishyimbo cyangwa se igi cyangwa se isambaza cyangwa indagara. Igi n'amashaza biri muri nko zimwe biri mu bwoko bumwe ariko kimwe ni gikomoka ku matungo ikindi ni mu bimera. Nuko ngo ari proteine vegetal sibyo hakaba na proteine animal bigira intungamubiri byose ni proteine ariko zitandukanye. Amashaza n'ibishyimbo proteine yego. Amashaza aturuka kuki? Amashaza aturuka ku bimera mu bimera n'ibishyimbo ariko ni proteine yego ntago ari imboga yego ntago ari imboga yego yego ubwo nandi kwibaza amashaza n'ibishyimbo ni bimwe byo ni bimwe waruvuze amashaza n'igi n'igi nabivanze amashaza n'ibishyimbo donc atabwiye kimwe singombwa ikindi rwose. Ufite amagi singombwa gushyiraho ifi cyangwa inyama. Okay. Kimwe kiba gihagije. Yego. Hanyuma ubutaha ugashyiraho ikindi. Bifasha umubiri wawe kwabsorba cyangwa gukurura intungamubiri ziri muri bya bindi ufasha. Ubutaha ugahindura. Ukagenda unyuranya kandi ntibibi n'ibyo imwe. Yego. Wow. Wa mugani iki kintu n'abantu bajya gusura abantu abashyitsi n'ibiki n'ibiki bakagombye no kubimenya. Nimwumve ko nyine buri gihe ari ngombwa ko ari bize kutwa hari amafiriti n'umuceri. Ninyama n'isosi y'inyama mu ngo gice oyo bunyine iyo hajemo abashyitsi ushyiraho inyama ugashyiraho n'ifi cyangwa se n'inyama n'inkoko ugasanga umuntu afashe bya bintu byose ukabifata. Najyaga mbwira abantu nahuguraga ko muri resitora umuntu washinze resitora we ategura ibintu binyuranye kuko azi ko abantu bari buze bafite amahitamo atandukanye hanyuma akahashyira umuceri w'ipirawu umuceri w'umweru ibirayi amafiriti igitoki imyumbati kwa kundi biba biri ku murongo n'imboga yenda zitandukanye nubwo kugeza ubu dufite imyumvire itarajya ku kigero cyiza usanga ibyo bitandukanye ariko wagera ku mboga ugasanga ubwoko bumwe ni dodo gusa bahasa kabisa ibyo nabyo dukwiye kubisubiramo. Hanyuma wowe rero wajya kwiseriva ugafata kuri buri kintu muri bya bindi yateguye nyamara we yabiteguye kuko avuga ati buriya hari umuntu uza ashaka umuceri w'umwe hari uza ashaka ipirawu hari n'uza atabishaka ashaka kurya ibirayi cyane ariko wahagera byose ukabifata kubera inzara n'iki ugasubije umubiri wawe rero nanone ya kantite kwa kundi twabivuze biragoye kubyubahiriza wafashe buri kintu ni ngombwa rero ko ufata kimwe muri ibyo ngibyo wow. N'igihe twasuwe n'abashyitsi si ngombwa ko dutegura ibintu byinshi cyane yego usibye no kwivuna ariko nyine harimo no kudaha umuntu amahitamo ngo amenye ngo ni ubwoko bubiri nahitemo kimwe cyangwa ikindi ariko ntushyireho ibintu byinshi. Abashyitsi rero n'abasurana bazajya baba babizi babimenye yuko atari ngombwa yuko igihe cyose basuye abantu bagomba gusanga amafiriti n'imiceri n'inyama inyama z'ubwoko 500 si ngombwa mu by'ukuri ntabwo ari ngombwa cyangwa nabo ni ukubahereza amahitamo nabyo birashoboka ariko ntekereza ko icyo duguye guhindura ari imyumvire y'umuntu ku giti cye ukamenya ngo umubiri wawe ukeneye intungamubiri ariko wiwuha intungamubiri nyinshi zivuye mu kintu kimwe mu bintu bisa inyama inkoko ni inyama y'inka n'isambaza byose ukabifata n'igi mu kanya kuko waciye kuri salade zirimo amagi ibyo bintu birasa ntabwo ari ngombwa kimwe kirahagije ubutaha ugafata ikindi. Ubu tuvuge ngo umuntu ushyizeho ibirayi ku isahani ye agashyiraho n'imboga agashyiraho n'inyama y'ikintu kimwe runaka ubufashe ibintu ubufashe indyo yuzuye rwose iyo ndyo ye iba yuzuye
kandi mu byukuri umuntu abyitoje ubuzima bwe bwinshi burahinduka ukajya kubibona impinduka urazibona na bya binure twavugaga biragenda mu byukuri ubi binure kuko bishobora kugenda biragenda rwose kugira ngo uhereze abantu biragenda rwose cyizere cyo kugira igishoro cyane ndabizi abantu bagira iki kibazo cyane nababyeyi yego sha iyo bagira iki kibazo cyane usanga umuntu rwose ahagarara imbere ya miliwara marira kago nuko na depression akagira ikaza kubera yuko abuna umuntu ariko bona atamuzi ariko nagira ngo mumare impungenge birahinduka ibiro byawe ukabisubiraho kandi ntangaruka bikugezeho ni ibintu bishoboka rwose nitwirinda ayo makosa yajyanye nyine n'ibyo bintu tugenda dufata mu kajagari ese wa mugani kuba umuntu ashobora kuba tuvuge nimba ariyo breakfast wa mugani turi kuvuga umuntu akayifata mu isaha imwe y'umunsi ifashe saa mbiri ejo ifashe saa tanu ejo ifashe saa sita nabyo biri mu bishobora kuguteza ku kajagari ko guhindagurika k'umubiri cyangwa byo ntacyo bivuze kinini cyane oya ni byiza ko ufata ugira akamenyero ko gufata amafunguro igihe runaka umubiri wawe urabimenyera ikindi bikurinda hari ibyo bikurinda nyine umubiri umenyera gukora digestion no guprocessing ya masukari yagiye mu mubiri yego ako kajagari rero gashobora gutera umubiri wawe za ndwara twavuze zitandura usibye nizo n'igifu urabibona ko muri iyi minsi abantu benshi barwaye usanga ajya kwa muganga bakamubwira ati ufite ikibazo cy'igifu yego ni kanseri ni bya bintu utabasha guha umubiri ibyo akeneye yego kurya rero byakabaye igihe runaka nanone igihe utabishoboye ukamenya ibyo uhitamo gufata kuko iyo uvangiye umubiri wawe wiwuha ni ukuvuga ngo niba uzi ko amafunguro ya mu gitondo ari saa mbiri ayakuma nk'ugafata saa saba cyangwa se saa sita nijoro akaba ari saa mbiri nibiza guhinduka ugafata ifunguro rya mu gitondo saa tanu ni byiza ko ya masaha ya saa sita utayubahiriza ushyira mu mwanya kugira ngo umubiri wawe ufate umwanya wo kudijera ikindi nyine ni bya bindi navuze itega amatwi ese urashonje cyangwa ugiye kurya kuko abandi bagiye kurya cyangwa kuko ubonye akantu gaciyeho hanyuma na nimugoroba niba ngombwa rimwe na rimwe ubyihorere ibintu buriya byongera ibiro cyane ni amafunguro ya nijoro ambo kuko mu gitondo ugiye mu kazi urira gukora ibyo biryo uri bubize kuza kubikoresha energie umubiri wa produje urazikoresha na saa sita nuko ariko nijoro iyo ubiriye uhita ujya kuryama n'undi umubiri gahunda yawo ni uguproduza energie n'iziza zigasanga nta kazi gahari umubiri urazibika kimwe rero mu bintu bishobora gufasha umuntu gutakaza bya biro ndetse na bya binure byo ku nda ni ukureka ifunguro rya nijoro burundu kabireka niba ubishoboye ariko niba wumva utazabishoboye hindura akantu gatoya yego ushobora gufata isahani ugashyiraho za mboga ukaba wafata igihaza n'urugero igihaza nubwo ari imboga ariko cyaguhaza ntago igihaza kirahaza sa numba ari nsubirajwe igihaza ushobora kugifata ugashyiraho imboga zawe ukafata iryo funguro ryawe ushobora no gushyiraho yenda igi cyangwa poisson si byiza gushyiraho inyama z'umutuku kuko digestion iratinda bideranja ibitotsi byawe kuko nanone ikindi kintu gituma ibiro byawe bidatakara niba urara udasinzira amasaha ahagije ibyo nabyo rwose uri kuvangira umubiri wawe ntabwo ibiro byawe bizatakara ku buryo ushaka kandi guhaga cyane biri gushobora gutuma udasinzira neza kurya ibintu bitari kurya ibintu biri butinde kuko ubundi wakariye nibura wakariye saa moya hagati ya saa kumi n'ebyiri saa kumi n'imwe za nimugoroba na saa moya oya abantu ba saa mbiri na saa tanu z'ijoro hari abantu tuganira akanga ati nimugoroba ni nka saa mbiri n'igice saa tatu hari abantu tuba tutarava mu kazi hanyuma se ukaryama saa ngapi ni ikibazo gikomeye ko nuri burye saa tatu ngo uhite ujya mu buriri ibyo nabyo biri mu bikongerera biri mu bikongerera ibyo bibazo ama indigestion hari igihe wumva ubyimbye mu nda ufite amagaze ibyo nabyo biva ku mafunguro atabaye digere neza kandi kuryama umaze kurya ni kimwe mu bibitera
ariko ntago kwicisha inzara mbishyigikiye. Yego. Niba wumva ushonje nimugoroba fata ibintu bikeye. Ushobora kugabanya kantite. Yego. Y'ibyo cyangwa se cyangwa ugahindura ugafata kwa kundi nari mbivuze ugafata imboga n'ikindi kintu na proteine yenda. Niji niji cyangwa n'ifi cyangwa se n'isambaza. Uko bya bitetse ko ariko kose. Yego rwose. Na si nshyigikira cyane guteka mu mavuta. Yego. Ibyo bita deep frying. Ariko gukaranga nta kibazo. Ifi wayitekute rero. Ifi ushobora uramutse ufite nka iyo twigisha guteka. Uramutse ufite nk'ipanu. Za panu zidafata zidashitira. Ushyiraho amavuta makeya ukayitekaho bisanzwe. Ikagenda uyihindaguranya. Ukagenda uyihindaguranya. Uburyo bikari buze kumuka neza. Ariko ntuyiteke ni mu mavuta yandi menshi. Ibyo rero kimwe mu bintu bifasha hamwe no kumenya guteka. Nibyo ni ukuri Imana. Kwiyitaho rwose tugomba gukurikirana amasomo duha kugira ngo. Dore baci intege sinkiteka. Oya, ugomba kubisubiraho. Nibura rimwe na rimwe nka rimwe mu kwezi ukigisha abantu uburyo bwo kubikora neza. Ni ukuri kandi turabikeneye. Kuko mu bintu byiza, ikindi kintu kibi ni ugufata amafunguro, ibintu bikoreye mu nganda. Ni ukubigabanya rwose. Dukwiye kubigabanya ko mu bintu bitera indwara zitandukanye nk'izo kanseri twavugaga harimo ibintu bikoreye mu nganda byinshi tugenda dufata. Urugero, hari igihe usanga umuntu yaretse amata bambwira bati amata arakuzamurira ibiro. Niveho winywera amata ya soya cyangwa aya almond, hanyuma nyine ukagenda ukagura. Ariko ibuka ko ibyo bintu nubwo amata wayanywaga rimwe na rimwe yenda wayakuye hahandi tuyakura, nta process nyinshi bayakoreye, nta bindi bintu bongeyemo. Ariko amata avuye hirya iyo ngiyo yambutse inyanja avuye hehe, kugira ngo azakugereho amara igihe kinini, hari ibindi bayakorera, hari ibindi bongeramo. Ibyo rero nabyo ni ukubyitaho. Ushobora gusanga wakura ibyago mu byo ugiye guhindura ufata kurusha kuguma kuri ya mata yawe, ahubwo ukagabanya kantite. Ukagabanya kantite. Nimba nkwagaye. Nimba nkwagaye. Iyo afite litiro eshanu z'amata. Mwicaranye muri kuganira. Ntabwo amasaha abiri ashira izo litiro zitarashira. Uwo muntu rwose. Nshuti yanjye ndagutanze. Nturi umwana ntabwo ukiri gukura warangije gukura. Ntabwo ukeneye kunywa amata angana gutya. Hari abantu bitewe n'uko akiri umwana ngo hari abantu ubwira uti va ku mata nkabwira ati niyo wagira uti aho kugira ngo nyaveho yayo nkurujije nareka ibiryo ariko amata sinareka. Icyo gihe rero ugabanya kantite, ni ukuvuga ngo mu byo dukora byo gufasha abantu habamo kubatega amatwi ukumva ubuzima bwe ni ubuhe, ni ibiki amenyereye. Ntubusukire abitideze wawe, ukagerageza gushyira ku murongo ho gatoya ku byo asanzwe akora. Ukamubwira uti hindura akangaka karaguha shanjuma. Kandi ikindi mbwira abantu, birinde gushaka shanjuma z'ejo mu gitondo. Ukavuga uti mfite ibiro 80 ndashaka mu mezi abiri kuba mfite 65. Ibyo bintu umubiri urawushyira kuri stress. Yego. Stress iki ikora ni amakortizoro. Kortizoro iyo izamutse izamura ibiro nayo. Izamura ibiro. Stress ikubuza gutakaza ibiro. Ibyo rero byo kuvuga ngo sindya ukihisha abandi kugira ngo utababona bari kurya ngo nawe ubishake kugira ngo ibiro byawe bitakare. Ba patient, ihanganire umubiri wawe. Yego. Ugende buhoro buhoro. Birashoboka. Yego. Kandi impinduka uzazibona. Kandi birutaye buhoro no kugira ngo bisubire inyuma biragora. Kuba ngo umubiri utangira kumenyera. Ariko iyo utaye ibiro 10 mu kwezi kumwe, biragoye ko ibintu wakoze kugira ngo utakaze ibyo biro bigumaho. Yego. Ibyo biro ni imbaraga, byagusaba imbaraga nyinshi cyane. Nyinshi cyane. Wabwira utarisiye ko uzakomeza ibyo ubuzima bwawe bwose. Ibyo biro bizagaruka. Ariko utaye ikiro kimwe mu kwezi. Mu mwaka hari ibiro waba utaye, ibiro 12. Wihanganye rero ukagenda uti ikiro kimwe buri kwezi buhoro kubera ko wahinduye akantu gatoya, umubiri urabimenyera, nta nubwo abantu babona shanju. Yego. Kuko buriya hari ikindi kintu tujya twibagirwa. Uko ushyizemo efforu mu kugabanya ibiro, uhura n'umuturanyi akakubwira ati "Hebaba we, wabaye iki?" Urapfuye neza, urangiye.
nubwo cyagiye wabyibuhaga yakumwahuraga baturaturi turaturiye ariko shamane urumva rero abanyuranye iyo stress y'abantu nayo kayijyaho ariko yitaye ikiro kimwe wa muntu se ntabyo abone iyo stress yabo ntabyibaho kuko umuntu agira akavuga ati ariko uzi kuko nakona umwaka ushize atari kumeze kandi ko kubona ibyo rero ni ibintu nabyo byo kwita ba patient ukora impinduka kandi ushobora kugumaho igihe kinini rwose reka nkubwire uduhaye inama nziza pe ndibaza yuko umuntu ari we wese uburyo uri kumubwiramo bitabugora gutakaza ibiro kuko nyine ntabwo uri kutubwira ngo genda utogose ibi n'ibi uramenya amavuta yirinde kandi nayo amavuta nayo tuyakeneye wa muda no mu mubiri atari ngombwa ngenda ngo bibe byinshi cyane ubikabye kwa kundi urumva tugira inama yuko nimba twatetse ariko ntabwo watubwiye wa muganga nimba twateguye ibyo birayi wavuze n'imboga niyo nyama byose twakagombye kuba bikaranze nta kibazo ari byo bikuryohera wabikaranga kibintu gukinamo menshi yego ariko rimwe na rimwe ukananyuzamo niba ari byo biraye ntukeneye iby'amafiriti byo nubwo abantu twese turazikunda nta muntu ifiriti biyihira ukuri pe ntawe ntawe ariko nyine bisaba gushyiramo ngo muri abondance mu bintu ufite ukagerageza kuvuga uti discipline ni gatatu mu cyumweru se ni rimwe mu cyumweru se ukabimenyera ikindi nk'abafite imiryango ibi bintu uba uri gukora ni umurage uba uri guha umwana wawe niba umwana umumenyereje ko buri munsi buri saa sita arya amafiriti ni urugo rwe rwo mu myaka mike iri imbere ibi bintu niko azabikora kandi uko tubibona uko iterambere riza n'indwara zitandura ziriyongera icyo gihe nabikora gutyo we azaba ari mu byago byinshi cyane byo kurwara za ndwara n'abana bamukomokaho bakazazirwara duhe rero umurage abana bacu mwiza tubereke ko bashobora gutegura amafunguro meza kandi bakaryoherwa ibyo bintu rwose njyewe nshyigikiye ko abantu bateka ibiryo biryoshye ibiryo bibishye hoya rwose ngo bitarimo umunyu bitarimo amavuta hoya keretse muganga nawe kugira ngo umuganga agukure ku mavuta uba ufite ikibazo gikomeye cya kindi avuga ati rwose aya ngaya ntuyakeneye ariko ubundi buriya amavuta dushyira mu mafunguro afasha intungamubiri zirimo umubiri kuzikoresha ni ukuvuga ngo imboga zawe nuzitogose vitamine A iri muri dodo umubiri ntuzayikoresha byoroshye kuko nta mavuta arimo bisaba vitamine A bisaba ko ihura n'amavuta kugira ngo umubiri uyabsorbe ibyo rero n'uba watogosheje dodo zawe uzabona intungamubiri nkeya ku zo wari ukeneye buriya ikibazo gikomeye si n'amavuta ikibazo gikomeye ni ibitera imbaraga byinshi dufata kuzuzaho wenda ibirayi byinshi cyane imboga tukazigira gakeya bisira amavuta nayo aza kuza muri amafiriti n'ifi n'inkoko byose bikaranze bidipfurayinze bitetse mu mavuta menshi akongera ya yandi none tukaba twashyize no mu yego ariko uvuze ngo nubwo natetse ifiriti ndateka imboga zanjye zihagije nateka agafiriti ariko nshyireho imboga nyinshi yego ntacyo impamvu uvuga ngo ntacyo hari ushobora kumyumva akavuga ati umunitirisiyonisite utubwira ngo turye ifiriti nuko nzi neza ko kubwira ngo yiveho burundu utazayivaho ariko ubundi bishobotse wakayivuyeho uyivuyeho nta kibazo rwose nta kibazo nta cyo umubiri wawe wahomba ngo nkubwire ngo va ku isukari burundu ndabizi ko utabishobora nywa nkeya nta kindi nywa nkeya cyangwa ugabanye icyayi se cyangwa ibindi bintu nywa nakakubwiye ngo reka fanta burundu rwose kuko nta ntungamubiri kuzana ese nta ntungamubiri n'imwe ibamo ntayo rwose harimo yaba fanta cyangwa se fanta byeri abantu banywa zose tuzita empty calories ziguha karori ziri empty zidafite izindi ntungamubiri bijyanye buriya ibindi dufata biba bifite ibitera imbaraga biba bifitemo amasukari ariko azana n'amafibure n'ibindi bintu ku buryo umubiri ubikoresha byoroshye ariko muri fanta wanyoye isukari izamuka byihuse nta kintu kiyitangira iba absorbe byihuse umubiri ugatangira gutanga insuline yo kuyishyira ku murongo iyo bibaye kenshi rero niho nyine diyabete ziva yego n'ibinure n'ibiki byose kuko mwe numva ko n'abantu banywa amabyeri cyane menshi ariho biriya binure si tukuba papa kuko iba nyinshi ziba nyinshi byeri umuntu ntabwo yicara ngo anywe icupa rimwe tunywe rero
tumwe bese bivuga ngo za byeri za za zindi ntoyi za score ntoyi umuntu amwe imwe eh inyoyi hanyuma umugabo uwo ni umugore umugabo amwe byiri ntarenze byiri eh biragoye rero ko umuntu wicaye mu kabare agarukira kuri imwe cyangwa kureke ndakubwiza kuri ko bitoroshye izi rero bizamura ushatse unasomye abantu bige no gusoma twavuze ko ari byiza ko turwanya ibintu bikomoka mu nganda bikorewe mu nganda ariko abantu bige no gusoma ibyanditse usome urebe ngo kilo kalori cyangwa se kalori ziri muri muri iyo byeri nyoyi cyangwa se ikindi jus ufashe uguze muri supermarket igiye kumva iki irimo ibingana iki irimo cholesterol zingana iki irimo harimo n'ibindi bintu amakoloro n'ama preservatives cyangwa se ibintu bashyiramo kugira ngo ibintu bimare igihe mujye mubisoma ibintu biriho imibare ya e n'ibindi n'ibintu shimike bashyiramo bitari ubundi bitakabaye mu mubiri w'umuntu n'uburyo abantu bakoresheje mu buryo bw'ubucuruzi ariko no kugira ngo ji yakorewe muri Aziya mu Bushinwa igere mu Rwanda amahoro itangiritse ariko ibi ngibi ubusanzwe byakabaye byiza kubona umutobe wawe wikoreye kurusha kugura za zindi ibintu rero twige gusoma ibyanditseho kugira ngo tunamenye ngo ni iki kigiye kwizanira ikindi navuga cyo kwirinda nuko a force yo gukora regime nyinshi utanagiriwe n'inama n'umuntu bizobereyemo umubiri wawe utakaza intungamubiri hari igihe usanga umuntu hari abantu hari n'uwo twaganiraga mu gitondo ambwira ati naragiye nsanga amavitamine yose ari hasi ku kigero kitaho nta kalisiyumu mfite ntaki mbigenze yego kubera kugerageza ibintu runaka yakoze na runaka yakoze no gushaka nyine kwikorera we gushaka solusiyo yawe ntumenye icyo umubiri ukeneye utakaza rero usanga umubiri wawe ugiye mu byago byo kurwara kandi washakaga gutakaza ibiro gusa nta kindi washakaga nta zindi ndwashakaga kwihamagarira ariko ziraje nyine kuko wabikoze nabi yego ni ngombwa rero gushaka inama inama z'ababizi kugira ngo bakuyobore neza bakubwira ati icyo ugikoze nta kibazo ariko iki cyihorere kuko cyakuzanira ibyago reka ngushimire cyane kuri izi nama uduhaye mu by'ukuri ibintu bya nutrition birimo ibintu byinshi cyane kandi dukeneye kumenya twabyanga twabyemera dukeneye kubimenya kugira ngo tubashe kugira ubuzima buzima rero umuntu wifuza kukubona akubona ate ko tugize imana zo kuba turi kumwe n'umunutritioniste ushobora gusanga hari abantu bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo hari abakoze amarejime aranga mbere y'uko wenda utanga izo nama hari umuntu ushobora gukora rejime bikanga burundu donc hari umubyibuho umuntu afite cyangwa hari ibinure bikunda bidashobora kuvaho icyo umuntu yakora icyo ari cyo cyose nk'uko nari nabivuze hari igihe ushobora kubikora bikanga kubera ko hari indwara iri inyuma y'ibyo bintu utabizi wenda ko ari indwara ufite muri wowe icyo gihe rero ukora ibyo ushoboye byose ariko bikanga birashoboka nanone uko ibiro biba byinshi cyane effort ushobora gukora capacity yawe yo gukora effort hari ikigero igeraho ikaba idashobora kugera kuri bya biro wagezeho ariko ubusanzwe umuntu wese ibiro waba ufite byose byatakara yaba ibyo akunda yaba n'ibyo ahandi abantu nanone ntibakore ikosa ryo gutekereza ngo ndashaka gutakaza ibinure byo kunda gusa nta formule magique ibaho yo gutakaza ibinure ahantu hamwe ushaka gutakaza ibinure urabitakaza utakaza ibiro muri rusange n'indi iragenda rwose ngayo ngo kubwira ngo mbarize b'abantu baba bavuga ngo njyewe uko byagenda kose nagiye no kuba nutritionist ariko ibiro byanjye njyewe niko wacu tungana ibya niko wacu tungana ntubizi ati twebwe umuryango we wacu tungana ni gutya kutungana ibyo bintu ntimubituzaneho byari n'ibintu byanyu tutumva reka ibiro byose birashobora gutakara nibyo hari igihe usanga abantu genetiquement bafite umubiri ugira ibiro byinshi ariko ibyo ntibivuze ko ibiro bitatakara kuko iyo hateye nk'ibyago mu gihugu runaka by'intambara cyangwa by'amapfa hateye inzara abantu bari muri icyo gihugu bose barananuka uko waba ungana kose n'abandi bavuga ngo niko bavutse ni igikwereka ko ibiro wabitakaza
haba gusa ingufu washyize haba ingufu washyizemo haba uburyo wabikoze ukora ikintu uyu munsi ukavuga uti bambwiye ngo ngiye nywa amazi litiro ebyiri reka nzinywe ukazinywa ebyiri ariko ejo ukavuga uti reka ejo nanyoye menshi reka ndeke ari arahagije imana nywereye rimwe kandi wigeze kuyimbaza uvuga uti se hari igihe cyiza cyo kunywa amazi kiba gihari nibura umuntu mukuru yakanyoye hagati ya litiro ebyiri na litiro ebyiri n'igice ebyiri n'igice yewe izo ziba zihagije bitewe n'akazi ukora bitewe nibura umu sportif cyane ingano ishobora kwiyongera ariko urugero kunywa uri kurya ntagari byo gusomeza n'ibibi bituma umubiri udakora digestion neza wakanyoye amazi mu gitondo nta kintu urafata hanyuma no hagati mu munsi ariko amazi ntaze uri kurya cyangwa se ako kanya ukimara kurya cyangwa ni mbere yaho iminota 30 mbere cyangwa isaha nyuma yaho n'amasaha menshi akurikiyeho umuntu wese rero yatakaza ibiro uko yabangana kose okay murasubijwe umuntu wari we wese yatakaza ibiro ahubwo biterwa n'imbaraga twashyize muri icyo kintu kugira ngo mu by'ukuri tubashe kugira ubuzima buzima gra umuntu kwifuza yego wifuza inama zawe wifuza ko wamufasha muri urugo rugendo rwo gutakaza ibinure twavuze ibinure wenda byo kunda gusa ariko wamugani mwabyumvise ko bitaza kunda gusa ahubwo babiriya bire n'ahandi biriho cyangwa se ushaka kudafite nibyo bibazo by'ino ngingo twe turimo tuganiraho ariko nuruka ukeneye umunutritionist mu buzima bwawe wenda no gufasha no gutegura amafunguro n'ibikindi biki ibintu nk'ibyo yakubona gute yavusangaye yego urakoze nibyo nkuko bivuze nutrition ni ikintu kinini cyane kinini rwose n'ubuzima nk'uko ubuzima bw'umuntu abumeze ni ikintu umuntu akenera kuva abaye urusoro kugera ari umusaza urumva ni ibintu rero utavuga mu isaha imwe ngo birangize nibyo ubusanzwe rero nkuko nabikubwiye ndi umukonsulta muri nutrition nakoranye n'ama ONG ariko ubu ndi umukonsulta nkora ku giti cyanjye no mu bushakashatsi mu bintu bitandukanye ariko iyo bibaye ngombwa ntanga n'inama ku bazifuza yaba kugabanya ibiro n'ibindi bifite aho bihurira na nutrition mbikora rero mu buryo buri virtuel umuntu ufite ubonye nimero yanjye arampamagara tugapanga uburyo bwo kuvugana yaba Zoom yaba izindi ubundi buryo bwa tekinoloji bwinshi bwaje guhera aho covid ziye byatweretse ko bidasaba ko umuntu aba ari ahantu yicaranye ubwo nibwo buryo nkoresha hanyuma mu buryo buri rusange ntanga inama mfite YouTube channel nkoresha yo gutanga inama zitandukanye nk'uko twaganiraga kuko numva nk'uko nabikubwiye ntangira numva mfite nshaka kugirira abantu akamaro umuntu tuganire namugirira akamaro hari ibintu rero abantu bumva bafite misunderstanding cyangwa misconception ku bintu bitandukanye aho niho rero nyuze izo nama zo kukubwira ngo urugero hari abantu bazi ko ngo umwana ngo yonse ngo nyuma y'imyaka ibiri ngo nta kintu amashereka aba amaze ibintu nk'ibyo kugira ngo tubisubize ku murongo cyangwa se ayo mazi nyine nkwanga n'iki se byagenda bite ni ibibazo byinshi cyane aho rero yenda ubwo naza gutanga nimero zanjye na YouTube channel nkoresha ariko ubundi nibwo buryo nkoresha ngira abantu inama mu buryo buri virtuel nizo consultance hari igihe nkora n'ubu volontaire ku ma centre de sante kuko hari igihe usanga hari ababyeyi benshi umuntu hari atabashije kubonana nabo hari igihe hari abo tujya tuganira ubwo ni imbuga nkoranyambaga YouTube cyangwa se Instagram kuri Instagram nkoresha nkunda bombi Marie Grace n'izindi zose niyo mazina nkoresha no kuri X ni nkunda bombi wa nkunda bombi ubundi ho niko nkoresha ndumva ari aho hanyuma YouTube yitwa Learn with Malaika okay nkuko narivuze rya zina nanze kuritakaza kuko ryankoresha izina ni irikujije naho ubwo umuntu rero wakwifuza ko tuganira inama yashaka kungisha
twaganira wabahanirimbeho yawe nimba nta kibazo nta kibazo wabibaha niyo turibuze kuza kuyandikaho ariko harimo abantu badasoma hariya hasi bahita yego nimero yanjye ni 07 8 2 63 65 06 06. Wakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ibyo ntababarije muze kuza kubibaza muri commentaire, hanyuma tuzongera tumutumire, hanyuma yongera bidusobanure. Niba hari n'ikindi bifuza ko twazaganira. Yego rwose. Ngeza ya ndandeba wenda bimwe mu byo nanjye ntekereza, mbona abantu benshi bakeneye, tuzagende tugutumira wenda inshuro nyinshi kugira ngo dufashe, ariko namwe mudukurikira muzi ibyo mukeneye cyane kuruta. Namwe muzagende muduha ibitekerezo. Nibiki mukeneye kwiyunguraho ubumenyi? Nibiki nyine? Kuko nyine nkuko yabitubwiye turi ibyo turya kandi amagara ari bavuga ngo amagara aseka ntayo ajya njya mvuga imigane hano itangaje ngo amagara mazima mo amagara mazima nibyo nashaka kuvuga no biyoberwa roho nzima mu mubiri muzima roho nzima mu mubiri muzima abantu bazi kubivuga neza mu kiratini bavuga ngo iki oya ntago mbizi iyi ndagize ndabire nangiye kubwira umuntu uri bubaze ubizi neza ndaza kuza kubaza uriya muntu uturanye wanjye wabugufi uturanye wabugufi arabizi neza ndagushimira nanjye ko wampaye iyi platform yo kwigisha abantu no guhugura abantu no guhugurana nk'uko nabikubwiye nkunda kuganira n'abantu mba nzi neza ko hari ikintu ndi bwunguke ariko yenda hakaba hari n'icyo nabo banyungukira ndagushimira cyane ndatekereza ko ari ubwa mbere ariko tuzakomeza ni ukuri njye ndabyizeye yego gira wakoze cyane rero Imana iguhe umugisha mwakoze cyane rero namwe mwese twari turi kumwe muri iki kiganiro nizere ko kibafashije nizere ko mugiye gutangira kwikoraho nyine ugatangira gukora ku buzima bwawe kugira ngo ejo utazatangira kuwukoraho byamuyoberanye kandi twakwize nyine uko umuntu yakagombye kubitangira bitarayoberana bitaraba bitarakubana ibibazo cyane ariko nawe byamaze kugeraho wabyumvise icyo wakora ntabwo bigoye wabikora kandi ubuzima bwawe bukarushaho kuba bwiza mwakoze cyane rero kubana natwe muze kuza gukurikira Grace ku mbuga nkoranyambaga ze nk'izo ngizo yababwiye kandi munamukurikire no kuri YouTube ndibuze kwipiningaho hano hasi hanyuma muzajye mumukurikira tubashe kugira ubuzima bwiza mwakoze cyane kubana natwe bye